guverinoma y'u rwanda yatangaje ko ahagana saa sita z'amanywa mu karere ka rubavu haguye saas rivuye muri repubulika ya demokarasi ya kongo rigakomeretsa umuturage itangazo rivuga ko uyu muturage ari kwitabwaho n'abaganga ku kigo nderabuzima cya cyanza mu karere ka rubavu u rwanda ruvuga ko ari isasu ryaturutse ku bushyamirane bukomeje hagati y'imitwe yitwaje inwara ifashwa na leta ya Congo irimo na fdr mu gihe kuri uyu wa makumyabiri na gatatu kwa na makumyabiri na gatatu imirwano yabereye hafi y'u rwanda nk'uko iri tangazo ribivuga guverinoma y'u rwanda yashimangiye ko izakomeza kurinda ikirere n'imipaka yo ku butaka ikumira abashaka kuyivogera mu rwego rwo kurinda umutekano w'abanyarwanda n'abaturarwanda ni mu gihe kandi yo ikomeje gushinja u rwanda ndetse ivuga ko arirwo ruri gufasha umutwe wa emuventura ase koko ubu u rwanda ntacyo ruri bwongere gusubiza nk'uko ibikorwa bya leta ya kongo ndetse n'indi mitwe itwaje intwaro ifatanya n'iki gisirikare cya efuperi bikomeje kugenda bishotora u rwanda ku buryo bugaragara ndetse bagafata n'intwaro bakaba bazikoresha barasa mu gihugu cy'u rwanda tukiri mu gihugu cya kongo kandi turababwira ko imirwano itoroshye yahuje umutwe w'inyeshya yambaye muventura mu gace ka kirumba na Kagondo, yasize uyu mutwe wirukanye Fardc n'abafasha bayo muri iyi gurupe birangira iyigaruriye yose iyi mirwana nayo yari iremereye yabereye muri aka gace ingabo za leta zari ziri kumwe n'inyeshyamba za fdr wazalendo n'abandi bacanciro b'abazungu ariko ntibyabubabujije gukubitwa inshuro ndetse bahunge ubutaro inyuma iyi mirwana yari iri kuba mu gihe bamwe mu bagize wazarenda bo ubwabo bari bahanganye bikomeye mu gace ka kanyarukinya ibintu byatumye abaturage benshi bata ingabo zabo barahunga nubwo bimeze gutyo ariko bigaragara ko intambara iri kugenda hindura isura ku buryo leta ya Congo itari yiteze kuko batangiye batsinda rwose ndetse igihe wafashe ikicanga ibyishimo byari byinshi mu mijyi itandukanye barabaga baritereka babyina intsinzi mu mujyi wa goma none ibyari ibyishimo byahindutse amarira gusa nubwo bikomeje kuvugwa kandi ko abagize wazarendo bakomeje kugenda basubiranamo ariko biranavugwa yuko umutwe wa eferi desi cyangwa se igisirikare cya Frdc kigambye guhagarika imirwano imvururu ziri hagati y'imitwe ibiri uri muri wa frdc eferi yigambye ko yakiranuye imitwe ibiri igeze wa zarendo yarihanganiye mu marembo ya goma mu gace ka kanyarukinya kabarizwa muri teretwari ya nyiragongo iyi mirwano yahuzaga imitwi ibiri ibarizwa mu ihuriro rya wazarendo ariyo apclc na ufdpc iyi mitwi ikaba yari hanganiye bikomeye mu marembo y'umurugo mukuru w'intara ya kivu y'amajyaruguru ibintu byateye abaturage benshi guhunga binyuze ku muvugizi w'igisirikare cya repubulika ya demokarasi ya congo mu ntara ya kivu y'amajyaruguru leto na koroneri ndagije Kaiko yatangaje ko ingabo z'igihugu zahagaritse iyi mirwano yadutse mu buryo butunguranye yagize ati ingabo zacu efaridesi zakiranduye abari bahanganye muri kanyarukinya ubu imirwano yarangiye yakomeje avuga ati avuga kandi ko bapfa inyungu zabo yemeza ko bakiri kubikurikirana uyu muvugizi yanavuze ko abarwanya ari umutwe wa efu na yu efu di pi si bose bakaba bibumbiye muri wa ihuriro rifashe ingabo za RDC di si kurwanya umutwe w'imuventura mu burasirazuba bw'iki gihugu gusa amakuru atugeraho avuga ko izi mpande zari zihanganye zapfaga kuba hari bamwe bashinjwa kuba baragize uruhare kugira ngo M23 ibatsinde ndetse bakaba barambuwe ibikoresho bya gisirikare byinshi birimo imodoka za gisirikare n'imbunda nini bari barahawe na leta ya kinshasa ibi ngo bikaba byarabaye mu ntambara yabaye kuwa makumyabiri n'imwe kugeza kuri makumyabiri n'ebyiri kwakira bibiri na makumyabiri na gatatu hagati ya muventura na faridese n'iyi mitwe ifatanye na faridese umwe muri iyi mitwe witwaje imbunda yasubiranyemo wa ufdpc ahanini ugizwe n'abasore bo muri terefone ya nyiragongo wo uheruka kuvuka vuba mu mpera z'ukwezi kwa cyenda ukimara kuvuka batangaje ko uvutse kugira ngo urwanye muventura aho bavuze bati turaje ngo turwanye mu muventura intego zacu ni kwirukana aba barwanyi mu gihugu cyacu bagasubira iwabo mu rwanda iyo rero akaba ari amwe mu makuru yagiye avugwa mu gihugu cya leta ya Congo nimba wifuza amakuru nk'aya yaba avugwa muri conga avugwa mu bihugu bigiye bitandukanye n'ibindi biganiro bishishikaje byungura ubwenge byigisha nandi wabisanga uretse kuri iyi televiziyo imwe rukumbi kora sabusikarayibe tujye tubana buri munsi